nsamwaramutse bwana Samu Karenzi nabo muri kumwe barakumva barakuramukije nibo bagusabye cyane je nzi kuba wateruka kubita hasi mu gitondo mba mvuga nti ntongera kumugarura mu ntambwe ariko ubu ngira ngo umujinyi wabagabanutse nta n'umujinyi afite nakiri wiyakiriye n'ubwo babigenza gute umvise perezida avuga ko rwose uko biri biruta ubusa Perezida wowe ko tujyeze Perezida umuyobozi wa Ligue Bwana Haji Mudaherano Okay Mwese yabiganiriyeho na Kirasa amubwira uko byagenda yavuze ko batoza aho yashoboye kuganira nabo nk'abatekinisiye rwose ngo babonye ubwinyagamburiro bazinyagamburiro ndi hano ekwasiyo igoye yanabigeranyije no gufata abana batatu uwo ushaka guha umugati munini abanduka bahumwe umwe bakamuha igice igice icyo bita duhenda abana nabifashemo kugabanya pressure na no kugira ngo hagaragare ko hari icyakozwe ariko mu by'ukuri nta nge ahubwo nge nabifashe nko gufata umwana urwaye inzoka ukamuha umuti w'igitumbu Ye? Kabis? Ugase yansi. Ugafata icyo ubwiranye. Ufata umwana ugaze ahita mu kutubote. Je nabonye mu kintu cyo gufuringa abantu. No actually there's nothing ntacyo bivuze iyo niyo babireka ntacyo byari guhindura ntacyo bihindiyeho nta nicyo. Ahubwo se babikora mbere iyo niyo guidelines bashakaga. Nanjye nibyo nibaza bari bategereje guideline eh reka nkubwire there is nothing nje ntacyo mbibonamo rwose ntacyo wowe niba ujyanye abanyamahanga batandatu babanje mu kibuga sibyo nujya kubasimbuza ese kaba abanyamahanga bose bakina ku myanya imwe ku buryo wabasimbuza abandi nubwo ngo uri gusaba mbere na mbere kuba wavanaho umunyamahanga washaka ukamuvaniramo icyarimwe n'umunyarwanda Dufate nk'urugero urumva niba ufite abadefanseri bose b'abaxiyari b'abanyamahanga se ukaba ushaka gusimbuza umwataka nka polisi irabafite babiri muri axe ubwo biragusaba yuko ushyira muri defense Samuel cyangwa ari urumva ukanavanamo wa wundi witwa Kimezi urumva kugira ngo wende ushyiremo umwataka nuza Elijah ubwabyo ni imibare iri complique n'ubundi amakipe menshi az uzasanga twara abanyamahanga abanyarwanda kurusha abanyamahanga kwishyira muri equation iri complique ntacyo bikemu ntagikemutse kirimo pe ni ukwikiza aho ni ibintu byo kwikiza biraho turabyumva ngiye ku giti cyanjye rwose ese ikibazo ikirimo gishekeje ni kimwe ufashe iyo minsi yose uti ndimo ndashaka guidance uraje niba koko iyo consultance wanayikoze aho kugira ngo utange umuti uvura malaria utanze w'igitondo igitondo ibyo na kameme turi abantu bakuru kandi umuntu ukwiriye kubyinira kuri ubwo kuri utwo kuri izo nduguzo ubuhenda abantu ibi bifata nk'uko wenda ari ukugerageza ati wenda ntitwarwanyije aba ariko nta kirimo pe ibyiza bari no kubireka bakavuga bati bigomba ko bimeze biragaragara yuko tugifite byinshi byo kwiga umutoza haji haji ashobora kuba ari uko bibona ariko ikibuga n'ikibeshya azabibona oya azabibona uretse ko haji uko bibona bitagomba no guhita biba itegeko kubera ko ahagarariye abanyamuryango haji uko abona ibintu bye niba ariko abibona abanyamuryango akabitekereza gutyo rwose ntabwo ndi kumwe nawe abanyamuryango nabo bagira opinion itandukanye opinion yanjye ni uko biriya rwose ntakirimo ariko je nabonye iriya mvugo y'umutoza mita mbona ko bigomba guhura afite imbaraga ku buryo nawe bwe kumuvuguruza bishobora kuba byagorana ariko byabiteye n'agahinda niba ari hariya tugeze ubwo umutoza yabategeka federasiyo cyane byabiteye n'agahinda nta n'uwo nigeze mbibona ku myaka yanjye 40 hafi nine mfite ubwambere mbibonye umutoza w'igihugu aho ashaka gufata inshingano za directeur technique agafata iz'abaperezida agafata ni ukuvuga ngo ni umutoza k'image resort ni umutoza utoroshye rwose ufite ijambo aravuga ko muri abaswa cyane
sawa ubuswa bwacu ngo natwe nta kundi reka twihangane ariko tubabaswa nabo yakabona abajyana yaza kureba ubwo avuga ko ari n'amafuti bidahari aza kubireba n'icyo cyamuvanye wabo so ntekereza ko iyo mvuga ubwayo nuko wenda dufite ubuyobozi nabwo bwa federasiyo budashobora guhagarara ngo bwipronose iyo uza kuba ari njyewe perezida wa federasiyo mbanaramuhaye demande d'explication hakiri kare nkanamutegeka no gukora statement ivuguruza ihohotera yakoreye abantu aho turi kumwe cyangwa nkamwirukana kumwirukana byo bishobora kutaba mu bushobozi bwe ariko nibura nk'ako gakantu avuga ati rwose ubwo waba uri perezida wa federasiyo udafite ubushobozi bwo kwirukana umutoza kimwe nuko atagira ubushobozi bwo kumuhayaringa ubwo nabyo ni ikindi kiganiro none se federasiyo ihemba umutoza oya ariko kamembe bakaba bafite ubushobozi bwo kuvugana n'abamuhemba kuko niwe bamukoresha reka ngusobanurire ntabwo ndi bugiye mu magambo menshi mfite uko ibintu byanjye mbibona kandi ibi nta n'uwanabinziza ni uburenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko nshinga cyane uwo bibabaza azagenda asige kandi nta n'umuntu rwose ndakubwiza ukuri sindya mu rugo rw'umuntu ngo njya gusaba y'ubugari rero sinabona amafuti ngo ndeke kuyariyakitinga kuko mvuga amafuti ya gitifu cyane ni nako navuga amafuti ya perezida wa Ferwafa ni nako navuga amafuti y'uwariwe wese mu gihe agengwa no kuba accountable agomba kuba accountable ku bantu ubwo rero rwose murambabarira cyane kuri iyo ngingo turagushimiye cyane perezida nanjye ndabashimiye ariko ubundi se mwebwe what is your sound that guma ku murongo niwe ukureho urushinze ya reka rero ubwumva twumvise side nyinshi cyane cyane ko yarakozwe abantu batateganya ko wenda hazabaho ligi ku buryo abayobozi b'umupira cyangwa se abanyamupira bazigenga ubu rero ko byagaragaye ko harimo inzitizi mu by'ukuri kiriya kijyanye na biriya inteko rusange ishobora kuzasaba ko kivanwa mu bubasha bwahabwaga exform ariko ubu nona ni ukuvuga ngo ntabwo baduhaye ibyo twifuzaga kubera ko atari twe twiha ariko icyabonetse kiraruta ibyari bihari kiraruta n'iyo bari kutuha umuntu umwe bikavuga ngo ubutaha hari ibizakosoka ntabwo ari kera ni vuba bizakosoka muri make mwabyakiriye neza twabyakiriye neza nani maka nta nubwo tuhongera kugira icyo twandika ahubwo tugiye gukina ariko ibi mu mikinire tunakurindira plasoma turamutse turangije are tugabona ko dukeneye wenda kongera kuganira icyo gihe twazasaba tukongera twicarana na federasiyo tukahereka ngo ibi byakozwe ariko yaba ubusiyo yacu yo kugira ngo byo babe barindwi tukaza twanayigarukaho ariko ubu nonaha ibihari ku rugero rugereranije biraruka ibyari bihari kandi harimo kugirwa byibura bidahagije ariko turanyuzwe ubwo muri make mwakiriye ko muzajya mugura abanyamahanga muteganya ko hari n'abanyamahanga bo ku rwego rwo kujya bicara kuri benshi nicyo bisobanuye ibyo ariko bicyo bisobanuye ariko ku buryo muri tekinike wenda tubivugeho gato ko byanga bikunda ndabizi ko abanyarwanda baratwumva nta buriya munyamahanga uri kuri benshi inshingano ze ari uko asimbura umunyamahanga gusa naguha urugero rworoshye naguhaye urugero rwa resiporo ikirana magendo ubu none na resiporo noneho buri kaba ari nkanga urugero kuko ifite abazamu babiri bakomeye ubu ifite ubushobozi bwo gushyira abazamu bayo bombi umwe kuri benshi undi mu kibuga yego igashyira n'abakinnyi bandi batanu mu kibuga ikaba ifite n'abandi batatu bari kuri benshi yego tugiye ku muzamu igihe umuzamu yagira ikibazo ntabwo bari buze kugira ikibazo kuko umuzamu aza guhisimbura wa wundi ako kanya icya gatatu ushobora kuba urimo gukina ukaza kwifuza ibitego kandi ufite abadefanseri batatu b'abanyamahanga bari bari mu kibuga ugafata umudefanseri mwiza w'umunyarwanda wari ufite agahita asimbura umudefanseri w'umunyamahanga n'iki mu kanya ukaza gufata umunyamahanga akaza gusimbura umunyarwanda ntabwo muri ya munyamahanga uri hanze ari itegeko ko asimbura umunyamahanga gusa azasimbura n'umunyarwanda
exercice ihari no kuvuga ngo nturi burenze abanyamahanga batandatu gukibuga niyo maximum aho kugurumva ni yasimbura umunyarwanda kandi batari burenge barindwi batandatu mu kibuga oya ndagupa abantu riye babanjemo batanu ubwo baba babanjemo bake oya ushobora kubanzamo batandatu ariko umunyamahanga erega ntabwo bose abantu cyose bakina imyanya imwe umunyamahanga uje umwanya n'umunyarwanda umunyarwanda akaza kumusimbura nawe waza kubona ukeneye wa munyamahanga wundi uza kujya gushakira igitego ku icyenda agasimbura umunyarwanda wakinaga imbere ntabwo ari itegeko ko asimbura ikiriho ni ukuvuga ngo ushobora kubanza batanu ushobora kubanza batandatu ariko nubwo wajya gukora ramparasoma n'urugero naguha ushobora kwicara muri mita kwa kurya muri mita ukavuga ariko Regis uburyo arimo akina defense n'ubundi na Karenzi ibyo Regis arimo akina yabikina utariko haragi uri kuri point Kenesi yamurusha abombi urumva uko mbeze agiye kuri point ari umunyarwanda ariko Kenesi ari umunyamahanga Regis ari muri defense ari umunyamahanga ariko Karenzi nawe ushobora kuhakina nkawe nawe ni umunyarwanda ushobora gukora ramparasoma ya Regis agasimbura na Karenzi nawe umunyarwanda n'umunyamahanga noneho wa mubare w'abanyamahanga ukabagabanyutse ukafata undi agahita asimbura nawe kubera ko dufite uwo mahirwe ahari ibi bintu iyo biza kuba ramparasoma zikiri eshatu ntabwo ari ikibazo ariko kuko ari eshanu igisubizo kirimo aho hagati ni ikintu gikeneye ko abantu babanza kubyumva ariko ku batoza bo navuganye nabo bo baravuga bati rumu twayibonye yo gukoreramo byibura ubu ngubu dufite ubwinyagamburiro reka kubera ko wari ufite nk'abanyamahanga cumi na babiri ugafata batandatu ugashyira kuri feza mace batandatu bagasigara muri stade imace yamara kukunanira cyangwa umunyamahanga yavunika bamukandagiye ababaye ukandika kumusimbura kuko umunyarwanda ufite atabishobora n'uburenganzira bw'uko ufite umusimbura no kubona ko ibitega ibyo ushaka gushyiramo bataka ugafata abanyamahanga bakira nka mediyani umwe cyangwa babiri ukabasimbuza abanyarwanda ugahita ukwitana n'abanyamahanga waje umuntu iyo yumvise icyemezo nk'iki yumva ko icyifuzo ni uko byagenda kose batanu b'abanyarwanda bagomba kuba bari mu kibuga icyo ni cyo barwanye nacyo rwose abanyamupira ntabwo aricyo twari dushyigikiye twashakaga kujya mu kibuga kujya mu kibuga yakaba yarubishoboye ujya mu kibuga ntabwo akwiye kujyamo kubera nasiyonalite icyo ni cyo twatanze igitekerezo aho turi kumwe noneho utangiye kutubwiza ukuri hakwiye kujyamo ushoboye ntabwo nasiyonalite ikwiye kuba ari igena umuntu ujya mu kibuga rwose aho iyo dutsinze igitego iyo umuntu atsinze igitego nta muntu n'umwe uratinda guserebura ategereje kumenya uwagitsinze iwawe barijya muri fire ukagenda abantu bakazamukira rimwe sitade yose ntabwo babaza ngo ni umuntu w'ubugesera wagitsinze cyangwa nawe ukamanya oya yego umutoza w'ikipe y'igihugu arifata ati aba bantu bari stupid ni injiji ibi ni ibyemezo by'ubugoryi uri umuyobozi wari uhagarariye abayobozi b'amakipe uyu mutoza w'igihugu akuramo abakinnyi iyo mvugo nta reaction twabonye yanyu mwarabyakiriye mwumvise ari ibisanzwe cyangwa mwabuze icyo mukora muri muravuga muti nta kundi ku ruhande rwacu ntabwo twagira icyo dukora kuko ntabwo turi abakoresha buriya mutoza w'ikipe y'igihugu nta nubwo turi mu mwanya mwiza wo kuba aritwe tugira icyo tubivugaho kubera ko umutoza w'igihugu ni umukozi wa federasiyo na minisiteri nabo bamugenda kuko ni abafatanyabikorwa banyu ni abantu mukorana bya hafi ni abafatanyabikorwa bacu ibyo byose byo yavuze yabivuze ku mugaragaro ubwo nibo bakabaye ahubwo bamubaza bati kuki wubahutse urwego cyangwa se wubatse abantu baduha abakinnyi ariko twebwe rero nk'abantu bazi umupira cyangwa bawuramo hari igisubizo kimwe usubiza umuntu utavuze mwebwe ubwanyu abanyamakuru n'abandi bantu mwashyize mujya mu Budage murareba cyane iwabo feduza kuri lisite y'abakinnyi bari kuri lisite y'abantu 40 ntabwo ariyo 30 mirongo ine muri 40 iwabo bavuga ko byibura kugira ngo ugure abakinnyi swadiyo yose birakwiye kuramo abenegihugu 12 muri 40
Ariko yenenze bibuga cyane ngo mbako nta mukinyi waza kuvunikira hano ngo bibuga by'imyitozo ngo ni bibi cyane ngo amakipe akoreraho twaribajije hano ngo nta mukinyi muzima waza hano ngo ukwiye kuza hano ibibuga dufite ikibazo cy'ibibuga koko oya nagarije kuko kugeza ubushakire rero Rwanda ikibuga kirindwaho kitari president ni kimwe gusa ari nacyo gishobora kuzakemurwa vuba ibindi bibuga byaza meze mu gihe zimwe za Gicumbi za Rusizi za Nyamagabe zimwe mu kigo cya mbere mu gihe gito kuzaba kuzaba byakozwe irigizaga nani kigaragara ngo ntago azikora yaje muri Afurika azi ko kiri i Burayi yego ari ukuntu ushobora kuba uri ahantu no mu gihumbi ukanegurira amazina mu ndaro rwose turemeranye Regis asa n'ufite ikibazo ikibazo ufite kimwe ubona ko shampiyona perezida mwaramutse neza hejuru karenzi ndamenya bikoze nahangahara nahangaha uri kunyumva neza ni ukuvuga ngo shampiyona itangira yagenderaga ku mategeko yari asanzweho bivuga ngo amakipe yagiye mu kibuga agendeye ku mabwiriza twari tumenyereye abanyamahanga y'umubare batandatu batanasimburwa n'undi ubu nk'amakipe afite ibirarane najya kubikina azagendera kuri iri bwiriza ryasohotse cyangwa azagendera kuri ariya ya mbere bazagendera ku ryasohotse kuko kuba atarakinye ntabwo ari impamvu yayo dutatse kujya kubikurikiza natwe tuba tugiye kwitera ibindi bibazo kandi itegeko rivuga ko itegeko rikurikizwa rikimara gusohoka yego ubu nta kintu wabasha kubisubizaho inyuma ni nk'uko n'undi uwo ari we wese agishobora kugira ikirarane perezida ntago sinange gusa ntabwo ari byo wenda sinzi impamvu mwabihitamo gutya ariko si byo kuko gutwara shampiyona ni amanota babara y'imikino yose ya shampiyona impamvu babara amanota ni uko amakipe amabwiriza n'uburenganzira buba bungana kuva ku mukino wa mbere kugeza ku mukino wa nyuma niba wemera ko Rayon Sports yatakaje amanota kubera gushyira abanyabazamu babiri kuri benshi n'umubare w'abanyamahanga ntabwo APR ikwiye gukina match ifite iyo avantage ku mukino w'ikirarane Rayon Sports yaratakaje amanota cyangwa polisi cyangwa APR cyangwa indi yose ifite ikirarane ntabwo ikwiye kugira iyo avantage kuko amanota y'iyo mikino azabarwa ibyo bintu mu bitekerezo ntabwo byaba ari byo kuko ubwo umuntu yavuga ati impamvu bategereje kubihindura kwari ukugira ngo bahe avantage APR ifite ibirarane ntabwo ariko mbitekereza ku bwanjye ari yo mpamvu gukererwa ko federasiyo yarakerewe twese turabizi ni nayo mpamvu twagombye kuyandikira ntawe rero bikwiye kuba ntawe ukwiye kuba victime ibyo uko ubitekereza numvaga itegeko ryakagurikijwe igihe risohokeye ariko niba rireba umukino yabanjirije abandi bakinnye ibyo nabyo abantu bashobora kuzabiganira rwose murebeho byaba ari amategeko ateganya dusanze ari byo nta muntu ukwiye kugira avantage abandi barayambuwe nibyo rwose kandi nzi ko nimubireba neza murasanga ariko bikwiye gukorwa
mbogo kukubireba tuzabireba nicyo gihe tuzahamagara ababishinzwe muri federation bajyana n'amategeko natwe tureba na za competition turegane turebe ariko ubundi byabikwiye kugenda gute hanyuma nibirangira zizasohoka nk'ibyiriza ribabwira ngo ibirarane ijuru ya mbere n'iya kabiri izakurikizwa ibi yes kuko izindi zarayikinye yego izindi zarayikinye ariko ubunona kugira ngo bizazatera n'ubundi nike abantu babireba bakabiganiraho kandi ibingene bikaba byakubahirizwa murakoze cyane perezida murakoze nawe wi ndakumva na mukubye nawe menye yaragiye kuma ubutumwa nushaka mugaruka ushyiraho mikoro hano migeze kuvuga ko ashobora kuza kugendera ku magi haji ndikukumva neza yego naribaje ngo urugiye ari kintu wamazaga oya twari tugize ngo ni ubutumwa ugiye kuma kuko ajya kuguhamagara nabanje kubwira ni haji ko mbona yitonda ashobora kugendera ku magi uramushaka iki muri iki gitondo samakoze urakoze cyane kandi mugire akazi keza